twambiye kubasuhuza nshuti bavandimwe abakunzi ba Lucky Entertainment aho muherereye hose ku isi ndabasuhuje nizere ko muri amahoro kandi nizere ko bigenda kandi namwe abo bitagenda ni mwise ese ni kuzimera uyu munsi baroka ejo ukabora uyu munsi bameze neza ejo bikabimeze ukundi kuntu ariko ntabihora uko bimeze uyu munsi birahinduka bikagenda bikunda tu nuko bigenda bimera rero ndabasuhuje abamaze gukanda subscribe imana y'umwijuru bamugisha kandi nawe ureba iki kiganiro utarakora subscribe my friends kora subscribe ntacyo bisaba ntacyo na kimwe bisaba nugukanda subscribe gusa ugakanda notification kugira ngo utuntu twiza tw'ubwenge tw'ubuhanga n'ahandi wadusanga usize muri Lucky Entertainment uyu munsi rero nabazaniye akandi kantu keza gakorerwa kuri telefone my friends hari abantu benshi nagiye mbona babagabo bakisanga mu magrupe ya za bride shower cyangwa se grupe za baby shower z'aba mama uyu munsi rero nakuzaniye akantu ushobora gukoresha muri telefone yawe umanajenga ni bande bagushyira muri grupe ni bande bakurebera stati ni bande bakora ibyo bakora byose bakoresheje nimero yawe yo kuri WhatsApp urashobora kuba wenda mu buryo ubuzi ariko kandi ndizera neza ko hari n'abandi batazi uburyo bukorwa ukabyuka mu gitondo ukisanga kuri grupe runaka ntuzi n'indi wagushyizemo ntuzi ngo grupe ni iyiki ntuzi ngo bimeze gute na gute ukayisangaho gutyo gusa ariko uyu munsi nakuzaniye akantu gashobora kugufasha kumanajinga ese n'indi muntu ushobora kugushyira muri grupe ese niye grupe wajyamo grupe ukayijyamo wowe wenyine ku bushake bwawe kuko wumva ubishaka rero ibi bintu ndaza kubyerekera kuri telefone akandi kantu ndi buze gusohorezaho hari video na uploadinze ejo ubushyize yavugaga hejuru y'uburyo wahuza nimero za simukadi ukaba wakoresha amayinite cyangwa se ukaba wakoresha nimero imwe kuri nimero nyinshi utunze hari abantu benshi bagiye banyandikira babambaza uko bikorwa hari ababikoze ntibizakunda ibintu byinshi bitandukanye namwe ntimuje kure ndaje nongere mbibakiremo kugira ngo bizagenda neza rero reka tuza kujya muri telefone ibyo ndabiberekera muri telefone kameramani niyegere imbere Yes. Ngiye rero kubereka uburyo ushobora kumanajinga WhatsApp yawe ukamanajinga ni bande bashobora kugushira muri group iyo ari yo yose ukayijyamo ku bushake bwawe ari wowe bishaka kandi ukayijyamo uzi ngo ninde ugushyizemo ku bushake bwawe tu rero iyi ni telefone yanjye ngiye gukoresha ikintu cya mbere ntabwo ari ibintu birenze ni ibintu bisanzwe wenda hari ababizi basanzwe babikoresha ariko kandi ndabizi neza ko hari abandi batabizi badakoresha ubu buryo rero ukanda muri WhatsApp yanjye ngiyi wamara gukanda muri WhatsApp ukanda muri WhatsApp warangiza ukajya muri ni muri WhatsApp ukajya ahantu hejuru kameramani na zoominga buhoro ukakandamo hano hejuru muri akantu ko hejuru urangiza ukanda muri akantu ko hejuru ukajya muri setting wamara kujya muri setting ukaza hano muri account iyo winjiye muri account ujya muri privacy wamara kujya muri privacy ukamanuka ukaza hano handitse group urabona hano njye namaze kubikora ariko abenshi usanga aka kantu karimo hano muri everyone iyo birimo hano muri everyone hano hejuru ni ukuvuga ngo umuntu uwo ari we wese ufunguye groupe afite nimero yawe yagushyira muri groupe yaba iya bride show yaba y'ababyeyi yaba iy'abakina n'abandi kandi uri umuntu w'umugabo no biba biri hano rero iyo ushaka kugira ngo ntihakagire umuntu upfa kugushyira muri groupe utazi uburyo igenda n'ibiki noneho uraza ugakanda muri aka kantu ko munsi aka ka gatatu urabona ko ngiye naselectinzamo abantu benshi almost na ba contact banjye bose ni ukuvuga ngo nimero z'abantu bose mfite muri telefone iyo noneho baselectinze gutya ni ukuvuga ngo muri aba bantu bose nta muntu n'umwe ushobora kunshyira muri groupe ntabishaka
anshira muri groupe then ngahita mbona notification ko anshize muri groupe nje nakenera kuyjoininga cyangwa se nakenera kuyijyamo nkayijyamo ku bushake ariko atara kuvuga ngo nabyutse nisanga muri groupe cyangwa se nabyutse sanga banshize muri groupe runaka rero wowe utarabikora uko biribuza kuba bimeze bira bimeze muri ubu buryo nuko ngo kuba bimeze ndabanza nkureme ibi byanje ibi ni byanje nari narashyizemo ntacyo reka ndekere hano noneho iyo ufunguye muri my contact cyangwa se iyo ufunguye muri group usanga bimeze muri ubu buryo uko bimeze hano then icukora uhituza ukagenda uselectinga abantu bose no kuvuga ngo uselectinga nta muntu numwe usimbutse uragenda uselectinga nta muntu numwe usimbutse no kuvuga ngo iyo umaze gukora ibi bintu byose gutya iyo maze kushyiramo muri ubu buryo uremeza urazana ukemeza no kuvuga ngo nta muntu numwe mu bakontact banje ushobora kunshyira muri groupe mu gihe ntabishatse ako nakantu kamwe nagira ngo mbereke abantu mwari murambiwe no kwisanga mu magroupe mutazi ngo yaturuse cyangwa mutazi uburyo agenda mwakoresha buri buryo kugira ngo mwirinde kujya muhora mwisanga mu magroupe mutazi ahava nahajya aho harakandi kantu nanone gato nanone gakorerwa kuri stati uraza kuri stati hari ukuntu ushobora kubura aho ngaho ukeneye ko hari umuntu ushaka ko atazajya areba stati zawe mu byukuri hari nk'abantu bajye bashyiraho ama stati kuri stati zabo stati nyine zimwe na zimwe ziba zitari ngombwa ko abantu bakuru cyangwa se abantu babasaza bazibona ubu buryo rero no gute bukorwa nanone uraza nimo hahandi muri privacy nahageze ni ahandi uraza none ni ahandi muri privacy warangiza ugakanda my status ugakanda status iyo ukanze hano kuri agakano ko hejuru barakubaza ngo hano hari nani ikubaza ngo ivuga ngo who can see my status update anga ni gihe ninde ushobora kubona status zanje nuko ngo ngiyemo hano nta kibazo mitwaye no kuvuga ngo abantu bose bafite contact zanje bashobora kureba status zanje ariko rero mu bantu bareba mu bantu bafite muri telefone yanjye cyangwa se abakontakte banjye mu gihe hari umuntu ndashaka ko azajya areba stati zanjye pitangira gute pitanza hano hakabiri kahemeza then narangiza nkamanuka cyangwa se nkajya hari hose nidushaka duhere kuri uyu muntu uri hano hejuru iyo nemeje uyu muntu uri hano gutya sibyo mbamushize mu bantu badashobora kuzajya bareba stati zanjye rero nimba hari abantu ufite utifuza ko bazajya bareba stati zawe ni uburyo wabikoramo ukagira ngo abo bantu ntibazajye bareba stati zawe rero nshuti bavandimwe nako kantu nagira ngo mbere kuyu munsi nizere ko hari umuntu wenda utari ukazi wenda uri bukaboneraho cyangwa se kandi wenda hari uwo kari buza gufasha wagakoresha ni uburyo bwiza butaguteza jamu ndetse n'uburyo butagira gute butagoye butavunanye aha icyo ngicyo kirarangira n'icyo naringiza ngo mbagezeho uyu munsi then hanyuma ndakangaruke kuri cya kibazo cy'abantu bambajije uburyo ki ushobora guhuza nimero za telefone nimero ebyiri ukazihuriza ku murongo umwe ku buryo wazajya witabira kuri nimero imwe ariko ukoresha sim card nyinshi zitandukanye narababwiye ngo hari abantu benshi twagiye babagiye banyandikira inbox bambwira ngo bya bintu watubwiye ntago bikora ni ukutubesha ibiki n'ibiki no ntagari kubabesha vraiment icyo ukora ni iki uzamo hano muri contact zawe mwarangiza kuzana ahandikirwa contact ugakanda akanyenyeri warangiza ukanda akanyenyeri ugakanda 62 imaze ukanda akanyenyeri 62 ukanda akanyenyeri then ugashyiramo nimero urugero rw'izi nimero ushyiramo nimero wamara gushyiramo nimero ugakanda urwego iyo ukanze urwego urahamagara ubu ngubu mpamagara rero sinzi iriya mibare nashyizemo ngo niyanda kuko nta yindi telefone mfite hano wenda napimireho kugira ngo mbibereke ariko harabona bikoreye wenda baraza kwandika muri comment bababwire uko bikorwa cyangwa se bababwire nimba ari ibyanyabyo ni ibyanyabyo ngenda bize neza ko ari ibyanyabyo kandi ndishuwa neza rero urahamagara iyo umaze guhamagara ukoresha line ushaka guhamagaraho iyo umaze guhamagara bahita bakuzana message ivuga ngo ibaye successful ko iyo nimero ihujwe nanone igihe ushaka gutandukanya izo nimero iyo nimero yaratakaye ntabwo ukiyaho yikoresha urashaka kuyikuramo wari warayihuje urashaka kuyikuramo urazana ugakanda urwego nanone hanyuma ugakanda 62 n'ubundi ugakanda urwego ugashyiramo ya nimero
nubundi ushaka gutandukanya then hanyuma ugashiramo urwego hanyuma ugahamagara iyo uhamagaye ya nimero nubundi warashizemo ihita itivamo ya nibyo nagira ngo mbereke uyu munsi nizera ko harabo byafashije rero nshuti bavandimwe kora subscribe wowe utarakora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ibindi biganiro byacu byose tuzajya tubategurira bizajya bibagerera ku gihe ukande notification kugira ngo bizajya bigenda neza muratwihanganira ni telefone ndimo gukoresha nibwo nkitangira ntago ibyo gukoresha kamera byari byaza ariko ndizera neza ko hamwe namwe n'ubufatanye bwanyu muzamfasha kandi mukanshigikira tukazamuka tukava ku rwego rumwe tukagera ku rundi rero nta kindi bisaba ni subscribe yonyine kandi Imana yo mu ijuru ikaguha umugisha ciao ciao